umugabo avuka bamwise Elvis Aaron Presley ari kazwi cyane ku izina ry'ubuhanzi na Elvis Presley numwe mubeza isi yagize mu bijyanye no kuririmba mu njyana ya rock no mukinnyi w'amafilime yavuze ku itariki 8 mutarama mwaka w'1935 avukira muri Amerika yaje kwitaba Imana mu mwaka w'1977. Uyu mugabo rero mu myaka ye yafatwaga nk'umwami wo mutega amatwi, King of Public, yari icyamamare. Yitabye Imana afite imyaka 42 gusa y'amavuko, bivuga ko yazize indwara y'umutima. Umuririmbyi rero akaba n'umukinnyi w'amafilimi, yari yarashakanye na Priscilla mu mwaka w'1937, baza gukora divorce mu mwaka w'1973. Nyuma y'imyaka 4 gusa bakoze divorce, uyu mugabo yahise yicwa n'umutima. Babyaranye umwana witwa Lisa Presley, yagiye atsindira ibihembo byinshi umuntu atarondora. N'umwe rero mubeza isi yagize uyu munsi mu rwego rwo gucunguza uburyo umwete, tugaruke cyane kuri amwe mu magambo yagiye avuga ahinduye benshi. Nawe wumva inzu y'ibitabo yahindura ubuzima bwawe. Uyu mugabo yigeze kuvuga ngo ibanga ryo kubaho ubuzima bw'amahoro no gufunga umunwa ugafungura umutima. Uyu mugabo yaravuze ngo si amahano kurizwa n'urukundo, ahubwo uramutse utarizwa na rwo, urwo ni rwaba ari urukundo rwa nyarwo. Urukundo nyarwo ntabwo rutana n'amarira. Ashobora kuba amarira y'umubabaro, ashobora no kuba amarira y'ibyishimo. Uyu mugabo yaravuze ngo iyo ibintu bitagenze neza wirinda kujyana nabyo. Uyu mugabo yavuze ijambo rikomeye ngo ntuzigere utegereza ejo, wabwirwa n'iki niba ejo uzahageza. Nagiye nyacyo cyo gukora ibyo usabwa kiruta none. Nibya bindi mbona mbabwira ngo abantu barinda bapfana imishinga kubera gutegereza igihe nyacyo. Abantu barinda bapfa batarabona igihe nyacyo kubera ko nta gihe nyacyo uzabona kiruta none. Uyu mugabo yaravuze ngo icyizere ni nk'izuba, rishobora kuzima mu gihe runaka ariko ntirijya rigenda ngo rihere. Igihe icyo ari cyo cyose rirongera rikarasa. Nta kintu cyiza rero nko kwizerwa n'abantu. Icyizere ugiriwe nubwo kitari kukumurikira none aha ngaha ntabwo kizahera. Igihe icyo ari cyo cyose wamurikirwa. Uyu mugabo yaravuze ngo ntidushobora kubaka inzozi zacu mu gihe tugifite ibitekerezo byuzuyemo gushidikanya kwinshi. Yaranavuze ngo ikibi ukoze mu ijoro rimwe ushobora kucyishyura ubuzima bwawe bwose. Yaravuze ngo n'ibikuta bigira amatwi ujye utekereza kabiri mbere yo kubumbura akanwa kawe. Ntawamenya ngo n'ibikuta burya bisigaye bifite amatwi. Uyu mugabo yaravuze ngo kora ibyo ubona bikubereye byose, bipfa kuba bidafite uwo bikomeretsa. Yaravuze ngo ugomba gukurikira inzozi zawe aho zakuganisha hose. Yaranavuze ngo indangagaciro ni nk'imirongo yo ku ntoki zawe, nta muntu uyihuza na mugenzi we ariko ikabasha gusigara ku byo ukozeho byose. Ikintu cyose ukozeho burya hari ibyuma byabugenewe bishobora kukirebaho bikamenya ngo ni runaka wahakoze. Ni kimwe rero n'indangagaciro zawe, aho ugeze hose nizo zigusobanura. Uyu mugabo yaravuze ngo abantu bose baturuka ku isoko imwe. Iyo wanze umuntu runaka uba wanze igice kimwe cyawe. Yashimangiye rya jambo rigira riti ntabwo tuba ku isi ahubwo tuyinyuraho inshuro ebyiri.
ntabwo tuba ku isi ahubwo tuyinyuraho ubugira kabiri. Inshuro ya mbere niyo ngiyo urimo kuyinyuraho, inshuro ya kabiri ni cya gihe wamenye ko nta yindi inshuro ibaho. Isi tuyinyuraho inshuro imwe gusa. Genda kumenaga bya bindi wa mugabo yatubwiye ngo ubuzima bubaho inshuro ebyiri. Inshuro ya mbere niyo ngiyo uriho, iya kabiri ni igihe wamenye ko nta yindi inshuro ibaho. Elvis yaravuze ngo gucira umuntu urubanza kubera intege nke ze bimeze neza nko gucira urubanza inyanja urebeye ku muraba umwe gusa. Umuntu ashobora kuba ari umunyantege nke ku kintu kimwe ariko akaba umunyembaraga ku kindi kintu. Burya no mu bana bibaho, umwana ashobora kuba adashoboye biyoloji ariko ashoboye imibare. Ashobora kuba adashoboye imibare ashoboye kuririmba. Nta muntu buri kintu ashobora kandi ngo akimetrize. Ntugacire urubanza umuntu rero kubera ubushobozi bwe buke ku kintu runaka. Hari ibindi ashobora gushobora. Uyu mugabo yaravuze ngo gerageza ukore ibikorwa bizibuka iteka ryose. Yaranavuze ngo urukundo ni rwo rutwubaka mu gihe urwango ari rwo rudusenya. Uyu mugabo yaravuze ngo ntukibone nk'uko abantu bakubona, ibone nk'uko Imana ikubona. Kuko ibyo uzaba byose biri mu mahitamo y'Imana, si mu mahitamo y'abantu. Elvis yaravuze ngo abantu ntibakwitaho kubera ibyo utunze, ahubwo abantu bakwitaho kubera uwo uriwe. Yaranavuze ngo mbere yo kunegura, mbere yo guca urubanza, mbere yo kujya impaka, banza wishyire mu mwanya waba unegura cyangwa wishyire mu mwanya waba ucira urubanza. Ese abaye ari wowe byagenda gute? Elvis yaravuze ngo ntukinubire ko abantu bagushidikanyaho, kuko na Yezu ubwe ntiyigeze yemerwa na bose mu bihe bye. Elvis yaravuze ngo abantu batekereza ko wasaze iyo ubabwira ibyo batabasha gusobanukirwa. Babandi ubwira batabasha gusobanukirwa n'ibyo uvuga nibo bashobora gutekereza ko wasaze. Uyu mugabo yashimangiye rya jambo rigira riti baho buri munsi nk'aho ari bwo bwa nyuma. Niba wizerera mu bijyanye n'igeno byanditswe ku nyenyeri ko utabasha guhindura icyo wagenewe kuba cyo. Mama yarigeze kuvuga ngo baho buri munsi nk'aho ari wo wa nyuma kubera ko hari igihe bizaba imamo. Hari umunsi uzagera akaba ari wo wa nyuma kuri wowe. Uwo munsi rero nta muntu umwe umenya. Nta muntu umenya, bishobora kuba none, bishobora kuba ejo, bishobora kuba mu myaka runaka. Baho rero buri munsi nk'aho ari wo wa nyuma kubera ko hari igihe bizaba imamo. Ishimire buri munsi nk'aho ari wo wa nyuma, hari igihe amahirwe atazagaruka. Uyu mugabo yaravuze ngo impano ni ukugira ubushobozi bwo kugurisha ibyiyumvo byawe. Nta kintu kinezeza nko kugira ubushobozi bwo kugurisha uko wiyumva. Yaranavuze ngo filozofiya yanjye ku buzima iroroshye cyane. Ubuzima ni ukugira umuntu ukunda, ukagira ibyo gutegereza, ukagira amasezerano ndetse no kugira ibyo ukora. Uyu mugabo yaravuze ngo uri umunyamahirwe niba uganira gake ugakora cyane. Ntacyo utazageraho niba igihe cyawe kitamarwa n'ibiganiro ahubwo kikamarwa n'ibikorwa. Elvis yaravuze ngo uko byamera kose subirayo wongere ubigerageze. Uko byaba bimeze kose subirayo wongere ugerageze. Igitonyanga gitobora ibuye atari imbaraga gikoresheje, ahubwo ari uguhozaho. Elvis yavuze ijambo rikomeye nifuza ko twasigarana uyu munsi. Elvis yaravuze ngo iteka ryose papa we yahoraga amubwira ati
Mwana wanje ntuzigere wishyira hejuru kubwa ibigaragara. Kubera ko uwo guhaye yabasha no kukunyaga. Iya guhaye yabasha no kukunyaga. Ahazamuka hose abahana mano. Elvis yaravuze ngo kuko buri kintu cyose kigira ibihe byacyo, kwihangana nibyo bizaguhemba ndetse bikazaguha ibisubizo byose. Uyu mugabo yaravuze ngo icyo ufite udashobora gutanga no gusangira n'abandi, icyo ntugitunze ahubwo kiragutunze. N'umutindi nyakujya uriya utunze ibyo adashobora gusangira n'abandi. Mu magambo yose Elvis Presley yavuze rekanya soreze kuri ringiri. Uyu mugabo yaravuze ngo ijambo rimwe niryo ryanyoboye igihe cyose nabaga mbabajwe n'ibyo nabashije kugeraho. Ushobora kwibaza ngo iryo jambo ni irihe? Elvis yaribazaga ngo ni gute ushobora kuvuga ko watakaje ikintu utigeze utunga? Iteka ryose nutangiza nk'umushinga, umushinga ugahomba, nutangiza ibintu bikanga, nuko manga hano bakakubwira hoya, ukumva umutima ucitse intege ugiye kubabara, ujye wibaza icyo kibazo. Ni gute nshobora kuvuga ko natakaje ikintu nigeze ntungaho? Niba ikintu utarigeze ukigira, akazi ntiwigeze ukabona, kuba utakabonye birakubabaje cyane. Ni gute ushobora kuvuga ko watakaje ikintu utigeze utunga? Niyo mpamvu Elvis yavuze ngo ijambo rimwe niryo ryanyoboye igihe cyose nabaga mbabajwe n'ibyo ntabashije kugeraho. Iri jambo ryagucitse, reka duhurire kuri YouTube channel /TV. Genda ukore subscribe tuyo tubana buri munsi mu ijambo ryahindura ubuzima. Ushobora no kunkurikira kuri Instagram nitwa Dashimu 250.